Muraho neza none nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora kugaragaza ibyiyumviro byawe, uburyo ushobora kugaragaza ibyiyumviro byawe cyangwa se amarangamutima yawe. Lektion 44, Lektion 44, Lektion 44. Gefühle ausdrücken, Gefühle ausdrücken, kugaragaza amarangamutima yawe. Yego, die Freude, die Freude ni ibyishimo. Yego, hanyuma das Bedauern, das Bedauern ni ukuvuga ngo ni iki? Ni ukwicuza, niko twabyita mu Kinyarwanda. Yego, das ist doch wie schön, ni ukuvuga ngo hano hari amagambo ushobora gukoresha agaragaza ibyishimo. Das ist doch, ibyo ni byiza cyane, cyangwa se wie schön, mbega byiza, wie schön, mbega byiza. Da freue ich mich total, ni ukuvuga ngo ibyo ndabyishimiye cyane. Da freue ich mich total, aho ndishimye cyane. Das hast du aber Glück gehabt, ni ukuvuga ngo aho ngaho wagize ute? Aho ngaho wagize amahirwe. Das hast du aber Glück gehabt, ni ukuvuga ngo kuri ibyo wagize amahirwe. Das ist cool, ni byiza. Das finde ich aber nett, toll, prima cyangwa schön, ibyo mbona ari byiza cyane. Yego, ushobora kuvuga nett ni byiza, toll nabyo ni byiza, prima ni byiza, schön ni byiza, byose bisobanura kimwe. Es freut mich, biranshimishije ko, ni ukuvuga ngo ahangaha ushobora kuzuza interuro nyine bitewe n'icyo uwo muntu akubwiye. Ich bin sehr froh, ndishimye cyane. Dass, ko, ukuzuza. Das ist eine tolle Nachricht, ni ukuvuga ngo ayo ni amakuru meza. Das ist eine tolle Nachricht, ni ukuvuga ngo ayo ni amakuru meza. Noneho uri kugaragaza ukwicuza cyangwa se utishimye nyine. Das Bedauern, uri kugaragaza ko ugize ute? Utishimye. Das tut mir leid, das tut mir leid, umbabarire, I'm sorry, umbabarire cyangwa se unyihanganire. So ein Pech, so ein Pech, so ein Pech ni umwaku, ni ukuvuga ngo Pech ni umwaku. Noneho iyo uvuze ngo so ein Pech, ubwo ubwiye nk'umuntu ko nyine yagize amahirwe make cyangwa se yagize umwaku. Das macht doch nix, das macht doch nix, ni ukuvuga ngo ntacyo bivuze. Das macht doch nichts, hari abasoma nichts cyangwa se nix, byose nta kibazo. Das macht doch nichts, ni ukuvuga ngo ibyo ntacyo bivuze, cyangwa se das macht doch nichts cyangwa se nix, byose ni kimwe. Oh nein, oh nein, oya, oh nein, oya. Schade, schade, birababaje, schade, birababaje. Ich bedauere das sehr, ich bedauere das sehr, ibyo ndabyicuza cyane. Ich bedauere, ich bedauere das sehr, ibyo ndabyicuza cyane. Hanyuma die Begeisterung, die Begeisterung, die Begeisterung, die Begeisterung, none ni ukugaragaza iki? Ibyishimo cyane. Yego, ni ukugaragaza ibyishimo cyane, bijya kumera n'ubundi nka hano Freude, joy nabyo ni ibyishimo mu Kinyarwanda. Yego, das war großartig, ntabwo byari bisanzwe. Wahnsinn, Wahnsinn, crazy, ntibisanzwe, Wahnsinn, ntibisanzwe. Sowas Tolles, biratangaje. Klasse, byiza cyane. Fantastisch, byiza cyane. Einfach unglaublich, ntabwo bisanzwe. Einfach unglaublich, ntabwo bisanzwe. Yego, die Enttäuschung, die Enttäuschung ni ukuvuga ngo ni igihe watengushywe, kugaragaza ko watengushywe. Yego, das kann doch nicht wahr sein, ibyo ntabwo bishobora kuba ari ukuri. Das kann man wohl nicht machen, ibyo nta muntu wabikora. Ich finde es echt schade, ni ukuri birababaje, ibyo mbona ni ukuri bibabaje. Ich bin enttäuscht. Ndatunguwe, ndatunguwe. Das hätte ich nicht erwartet. Ibyo ntago nigeze mbitekereza, ibyo ntago nabyexpectingaga, ntago nabiteganyaga. Das kann ich mir gar nicht vorstellen. Ni ukuvuga ngo ibyo ntabwo nabyimaginaga na gato, ibyo sinabitekerezaga na gato. Die Wut. Die Wut ni ukugaragaza uburakari, ni kimwe na der Ärger. Yego, der Ärger ni ukugaragaza uburakari. Ich bin stinksauer, ndarakaye cyane cyangwa se ndababaye cyane. So ein Mist, umwanda. Das ist sehr ärgerlich, birarakaje cyane cyangwa se birababaje cyane. Das glaub ich nicht, ibyo ntabwo mbyizeye. Das kann doch nicht wahr sein, ibyo ntabwo bishobora kuba ari ukuri. Die Hoffnung. Die Hoffnung noneho ni interuro ushobora gukoresha ugaragaza icyizere. Ich hoffe, dass sie heute gewinnen. Ndizera ko uyu munsi bari butsinde. Das nächste Mal klappt es bestimmt. Ubutaha bizakunda nta kabuza. Ich hoffe das Beste. Ich hoffe das Beste. Ndizera ibyiza. Ich habe immer noch Hoffnung. Ndacyafite icyizere. Die Gleichgültigkeit. Die Gleichgültigkeit ni igihe uri kugira ute? Uri kugaragaza urugero, ni igihe uri kugaragaza ibi amarangamutima atandukanye n'ayari yitezwe, igihe uri kugaragaza amarangamutima atandukanye n'ayari yitezwe. Urugero, umuntu ashobora kukubwira nk'inkuru ishimishije ariko wowe ukayifata nk'ibisanzwe. Yego, ni ukuvuga ngo rero die Gleichgültigkeit ni nko kuvuga ngo indifference, kugaragaza nyine amarangamutima atandukanye n'ayo yari yitezwe bitewe n'inkuru uri kubwirwa. Das ist mir egal. Ibyo ntacyo bimbwiye. Das ist mir egal, ntacyo bimbwiye. Das hat für mich keine Bedeutung. Ibyo nta gisobanuro bifite kuri njyewe. Cyangwa se ibyo ntibindeba, ni nkako wavuga. Ibyo nta gisobanuro bifite kuri njyewe cyangwa se ibyo ntibindeba. Es interessiert mich gar nicht. Es interessiert mich gar nicht. Ntabwo binshishikaje, ntabwo binshishikaje. Darüber mache ich mir überhaupt keine Gedanken. Ibyo simbitekerezaho na gato. Darüber mache ich mir überhaupt keine Gedanken. Kuri ibyo simbitekerezaho na gato. Yego. Die Überraschung. Die Überraschung noneho kugaragaza gutungurwa, kugaragaza amarangamutima yo gutungurwa, gutungurwa. Die Überraschung, gutungurwa. So eine Überraschung. So eine Überraschung, ndatunguwe. Wirklich? Wirklich, ni ukuri? Wirklich, ni ukuri? Ist das wahr? Ni ukuri? Byose bisobanura kimwe. Ist das wahr? Ni ukuri? Das kann doch nicht wahr sein. Ibyo ntabwo bishobora kuba ari ukuri. Ich bin sprachlos. Ich bin sprachlos ni ukuvuga ngo am speechless cyangwa se mbuze icyo kuvuga. Ich bin sprachlos, mbuze amagambo yo kuvuga, mbuze amagambo yo kuvuga. Ich bin sprachlos. Mir hat es total überrascht. Ibyo byagize ute? Byantangaje. Das, ibyo byantangaje ko, ibyo byantangaje ko ukabivuga. Einfach unglaublich, ntibisanzwe. Einfach unglaublich. Einfach unglaublich, ntibisanzwe, si ibyo kwizerwa nyine, ntibisanzwe. Hari ukuntu utungurwa ukumva utizeye ibyo bintu kabisa. Die Angst. Die Angst noneho kugaragaza ubwoba. Ich habe Angst, mfite ubwoba. Mein Herz rutscht in die Hose. Mein Herz rutscht in die Hose, ni ukuvuga ngo umutima wanjye umanutse mu ipataro. Yego, iyi nicyo twita, twabyita nko mu Kinyarwanda inshoberamahanga. Ni imvugo Abadage bajya bakoresha bagaragaza ko nyine bafite ubwoba bwinshi. Yego, umutima wanjye umanukiye mu ipataro, umutima wanjye ugiye mu ipataro, bashatse kuvuga ko bafite ubwoba. Mein Herz rutscht in die Hose, umutima wanjye ugize ute? Umanukiye mu ipataro. Ich habe Angst vor, mfite ubwoba bwa, ukavuga icyo ari cyo. Ich fürchte mich vor, ni ukuvuga ngo mfite, n'ubundi ni kimwe, mfite ubwoba bwa. Ich fürchte mich vor, ukavuga icyo kintu ufitiye ubwoba. Yego, ndagushimiye cyane. Kanda subscribe, hanyuma usangize inshuti zawe zino video. Nimba hari icyifuzo, ikibazo cyangwa igitekerezo, ucyandike hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage mu rurimi rwacu twumva rw'Ikinyarwanda. Tschüss, auf Wiedersehen.